Murakoze. Hari ikibazo nari nabajije Karendi nkaho mutacyumvise neza. Ntabwo njyewe nari ndi kuvuga ku kibazo cya East Africa. East Africa uburyo ukoramo akazi biragaragara. Ahubwo njyewe ikibazo mfite ni ku Burundi exactly. Mu kanya nari ndi gusoma inkuru, hari bato ebyiri zaciye hariya niba ari mu karere ka Rusizi yo hepfo, zirimo kuzamuka zijya i Goma zambara uniform, ariko urumva amakuru aba atanzwe n'abaturage ni ibintu biba byagaragariye isi. No mu kanya nasomye hari message nakiriye banyereka umukoroneri w'Umurundi barashe. Izo ni evidence zerekana ko Uburundi buri mu ntambara. So njye ikibazo mfite, niba M23 iri kurwana na guverinoma na FARDC, ikaba iri kurwana n'u Burundi, ibyo ubuyobozi cyangwa se niba ari n'izo za UN n'ibiki cyangwa se East Africa nayo yatubwiye ngo duhagarare dukore CCDF, byo bo barabivugaho iki? Nayo makuru ashaka kumenya. Murakoze. Ntabwo mbizi, Java nasubize cyangwa Muhire. Kimu sinzi, ushobora kuba urimo ubaza ibintu uzi nawe. Oya, ntabwo ndi kubaza ibintu nzi kabisa, kuko niba abantu babarasa ukabona Abarundi barimo kuza kuturasa, njye impamvu ndimo kukubwira gutyo, bafite abavandimwe baburiyemo hariya, urumva baba bararashwe mu bitero byabaye vuba, noneho iyo njya kubona nkabona style barimo kwegeranya izindi ngabo gutyo. Ariko So nanjye mba nshaka twakubwiye kugira ngo ko menye umuntu ufite amakuru hano. Niyo mpamvu tuba twaje kuganira hano, turi nka famille, sibyo? Njye ndashaka kugira amakuru ampereza icyizere. Yego, Aba yambwira ko niyo mpamvu twakubwiye biba ko ubu byakaje. ngubu bizwi ko Abarundi bari mu ntambara. Ni amakuru azwi noneho atagishidikanywaho. Nikireka mubwire akantu kamwe. Nkeka yuko ngiye kuguha igisubizo kiri buvere gitomoye neza. Yeah. Isi yose irabizi ko Abarundi bari mu ntambara, ntawe utabizi. Turabizi neza ko izo bataliyani zaje, ngenda kubwira nk'umuntu wa M23. Urabizi neza ko Abarundi baturashe, ariko twarihoreye humura, ndetse turabafite bagera muri 20 bazatanga ama interview mu minsi iri imbere uzababona. Bari bambaye uniform ya FARDC baza gutera bafatwa rwa mikono. I Burundi birirwa bashyingura buri munsi, humura ntabwo twebwe badukanga, tuzabamenagura. Icyo badushoboje hariya kugira ngo baturase, twari tuzi ngo ni EAC, kumbe ntabwo bakiri EAC, babaye abarivare bacu. Ariko iryo kosa ntabwo rizasubira rwose, icyo ndakikugarantisa ntabwo rizasubira. Kugira ngo ubimenye neza nuko nta birindiro bagifite ahantu turi, ntabyo rwose. Urakoze. Okay, murakoze cyane, nanjye nibyo nashaka kumenya. Ndumusubize Ikindi neza. Kim, Yes. ntabwo byibuze se usoma ibinyamakuru yenda utagombye ko Oya, ibinyamakuru ndabisoma cyane nubwo nabyirirwa, ariko nanone kuvuga ngo isi nta hantu nari nabona, ntari nasoma France 24 ngo irabyemeza, cyangwa se Al Jazeera ngo ivuga ko ingabo z'u Burundi zirimo kurwana ku ruhande, so nta hantu ntari kubikura he. Ahubwo niba ufite evidence ukanyereka wenda ahantu France 24 yaba yarabyanditse, cyangwa se Al Jazeera, bino binyamakuru bikomeye, usibye nyine gusoma bino binyamakuru biri roko, nta handi nigeze mbisoma. Urumva ko ugifite ikibazo, kuko ibyo binyamakuru uvuga nta bijya byita ku kintu kibera muri Afurika. Oya, n'ikindi. Bivuga biri against uruhande bidashaka. Oya, n'ikindi. Ntabwo bijya. France 24 ikorerwa na Kabumba, ntabwo Kabumba ari ugiye kuza Aha. Urumva hagati bagiye kuza kuvuga ngo Burundi bwinjiye mu ntambara. Aba banyamakuru b'interahamwe birirwa bavuga amakuru atari yo, nibo birirwa badutesha umutwe mo hariya. Ntabwo ari no kuza kuba turuka inyuma yabo. So rero ntabwo babivuga. Yes, France 24 ni nka za Human Rights, ntabwo yabivuga kandi bashyigikiye Abarundi, ko Abarundi barimo gukorana na Tshisekedi. Niba utegereje ukuri kwa France 24 rero, Oya, ukuri ntabwo ari ukuri kwa France 24, aho ugiye kuvuga nkaho ndi kuvuga ibintu. Njyewe uyu mugabo namwumvise. Mwe namwumva nabi. So nanjye ndi kumva umutima agiye kunyumva nabi kandi ntabwo Hari ibinyamakuru biri populaire tuzi byakagombye kuba byandika izi nkuru uko zimeze, ariko ntabwo biri kuzandika. Bigaragare ko ibi binyamakuru kuba yabaga atarabisoma niho yari afite gushidikanya. Ahubwo reka tumubwire duti ibinyamakuru biri locale byarabyanditse, ariko ikibazo cy'ibi binyamakuru bikomeye byirefera kuri ba bandi baturwanya, ntabwo bifite amakuru yuzuye. Kubera iyo mpamvu rero nta kindi byakwandika usibye ibyabo banyamakuru baturwanya bababwiye. Abo banyamakuru ni bande? Ni ukuri nahoze nsoma niba ari ryari mbona bari kwirefera ngo ku nkuru Micombero yanditse, banayikorera kopi. Mbona bavuga ngo iya Kabumba bayikorera kopi, bakandika aho bayivanye. Umuntu uri kwirefera aho ngaho nawe urumva ukuntu bimeze mu by'ukuri. Rero abo ntabwo twabafatiraho icyitegererezo, ahubwo inkuru yacu yamenyekana itamenyekana nta kizatubuza kurwanira impamvu yatumye turwana, ntacyo. Turakomeje kandi muzaba mugenda mubona n'ibimenyetso. Nkeka yuko ubu dufite za matekwa nyinshi nyinshi n'interahamwe nyinshi, communauté internationale izi neza ko dufite n'abarundi benshi turabafite, barabizi. Ese muhi Ndetse karame, ubwo buriya ninde uzaza gufata abo barundi? M23 ifite ninde uzaza kubafata? Mu mategeko y'intambara ziri kubera hariya, ubundi iyo mufashe za matekwa mumaze kuzigaragaza ntabwo mwemerewe kuzica, mugomba kuzihereza Comité International de la Croix Rouge, niyo iza kubafata hariya. Ntabwo ari Human Rights Watch, ni Croix Rouge iza kubafata ikabajyana iwabo. Bazabahe na lettre M23, uzabahe na lettre babwire ko nitwongera kubafata tuzabahitana ko mwakabaye. Ibyo ni byo Ubwo bikwiye. rero ibyo ngibyo biracyari muri process, hari abo babonye ariko ntabwo turababaha kuko hari ibyo bagomba kubanza bakemera kwanza. Tuzabagumana mpaka babyemeye, mpaka bavuguruje ibyo bandika. Nicyo ngicyo nagusubiza, murakoze. Murakoze. Dukomeze na Intare ya Kanwa ko yategereje igihe kinini. Merci. Go ahead, Intare ya Kanwa. Welcome Kandi, ça fait longtemps. Yes, urakoze Denise, ça fait longtemps, maze iminsi nkurikira ariko sinshobore kuvuga. Ariko uyu munsi ndatangira mbashimira mwese ko muri abanyabwenge kandi muvuga neza, kandi ijwi ryanyu twebwe tubumva turi mu ntebe z'abanyacyubahiro wa mugani, ni ibintu by'agaciro cyane, biba bituryoheye mu matwi, kandi twumva biduha assurance y'uko hari bene wacu batuvugira. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ya kibazo linguistique cyo kuvuga mu ndimi z'amahanga, Rubayita yavuze, mu buryo bumwe ndemeranya nawe ko nyine iyo awareness yo kuvuga mu ndimi z'amahanga ku bazizi nabyo twabipangira tukazajya tubikora mu buryo buri strategique, ariko tugamije nyine kubwira abatumva.